Yes, ndagusuze kandi nkwifurize ibihe byiza kuri Isimbi TV nizere yuko umeze neza aho ryatandukanye ku isi ko bitameze neza akabadukurikiye ndamukomeza mubwira nti humura kandi wihangane mu buzima bibaho none nanga cyangwa uyu munsi bitagenze neza nta mpamvu y'ukucika intege gukora kw'Imana niteka ryose iyo usenze wizeye biba bigomba gushoboka buri muntu mu buzima arimo abafite ibimubangamiye nta mpamvu y'uko wumva y'uko Imana yakwibagiwe cyangwa se abandi aribo bari mu buzima bwiza uri mu buzima busha gusanga ubuzima urimo aribwo bwiza kurusha ubw'abandi bwishimire kandi usaba Imana kubwo gukomerezamo urabona uyu mubyeyi umwana we mama nabonye yisekera kandi ntabwo ari uko nta bibazo bihari nibyo indirimbo ya gahunga ire mu kanya ari mivuga yavuga ngo iki ngo ntago ari uko ibibazo birangiye si nuko amarira yashize ahubwo nuko tunyuzwe nukunyurwa nta kindi kintu tunyuzwe nta kindi kintu umuntu nukunyurwa yego bibwire uri mu bantu ari ne gahunga ire nandi neza foundation bafashije uyu munsi ariko by'umwihariko ibwire badukurikiye uzi neza ko dukurikirwa n'abanyarwanda benshi abarundi nabandi bari hanze mu bihugu bitandukanye bavuga ikinyarwanda ushaka gusanga uyu munsi ari wo mahirwe ya siko bimeze se ushobora gusanga uyu munsi aribwo bigiye gukemuka nabo nzi ko turi buhure umeze neza se ndahomeze neza ndashima imana aho babwira amazina yawe eh amazina yange nitwa mureka tete Esther eh nkaba ndu umudamu mfite umutware umwe ndubatse mfite nabana batamushatse oya ntago ari ngombwa umwe arahagije ndanyuzwe aha Esther yo Esther yo muri bibiliya harantu bihuriye mbona haraho bihuriye mbona haraho bihuriye bijya guhura mu buhe buryo bijya guhura Esther yo muri bibiliya yanyuze mu bigeragezo byinshi anyura mu nzira nyinshi y'umusaraba ariko birangira atsinze Imana yaramwiyeretse mukorera imirimo n'ibitangaza imuhindurira izina imuhindurira ubuzima muri rusange yego yitwa Esther arabibasobanuriye nkuko mubibona hano ku ruhande kamera imanutse iri ni gare rishya yahawe na ndi neza foundation uyu ni umuhungu we w'imfura mu bana batanu afite yitwa nde yitwa Bihire kana mugire Noberi muhire Bihire. Bihire. Bihire kana mugire Nobel. Ndivuze muri izina rya se. Yego. Nabuze ahantu mera kubera ukuntu nabonye nyine mufite ikibazo kandi buryo umuntu uganirije umuntu ufite ikibazo hari ukuntu biba bigoye hari ukuntu biba bigoye ariko ku bw'amahirwe nabonye duhuza yagize ikihe kibazo Nobel ni ukuvuga ngo yavutse ananiwe ariko nyine avuka neza nta kibazo nta cesarienne ariko uko iminsi igenda ishira ntago yagiye akura nk'abandi bana ku rugero yagiye ubona hari ibyo adashobora gukora agenda asubira inyuma nuko uburwayi bugenda buza gutyo agera mu myaka ibiri bikomeye cyane tukimuterura nk'uruhinja aryama akagenda kamera nk'uhwereye akagira umuriro mwinshi mu mutwe ariko nyine nyuma kubera no gusenga no kwizera bigenda bishira mbona hari ikintu Imana igenda ikora ubafite imyaka ingahe ubafite imyaka 12 afite imyaka 12 hari ibyo abasha kwikorera mu buzima bwe nibihatabasha nabonye cyambara pampers kubera yuko nyine nta bushobozi afite bwo kujya ku bwiherero nibihe abasha gukora nibyo atabasha Noberi abasha kubyuka ku buriri aryamye akagera hanze agendesha ikibuno ukaba wamuhereza ibyo kurya akirisha n'intoki ukaba wamuhereza igikombe akanywa ariko nyine mu bigendanye n'isuku biracyari ikibazo kuko ntavuga ntiyumva ntago yabasha kuvuga ngo ashaka kujya kuri toilette bintu serivisi mbese zose z'ubwiherero azikorera aho ari aho yicaye aho aryamye rumva ibintu by'isuku bye biba bigoye ariko nta kundi turabyihanganira n'ubuzima bwacu Imana yemeye ko tubamo n'urugamba nk'urundi ubuzima n'urugamba nkunda kubivuga abaganga se bakubwiye ko yagize ikihe kibazo kuko urabona ko amaguru ye afite ikibazo no mu bigaragara nawe afite ikibazo mu buryo buri bwa rusange umutwe
nawe imisatsi nibasha kumera donc abaganga bakubwiye ko ari nikiye kibazo hewe nacyo Nobel Nokuvuga ngo Nobel iyo bamupimye bambwira ko ari negative nta kibazo na kimwe babona kandi ingingo zidakora adahagarara nta kibazo na kimwe babona gusa bambwira ko afite kudindira mu mikurire ako nta burwayi bambwira Nokuvuga ngo wavurije hose nta kintu bigeza kugira umwana wawe Wavurije hose abadogiteri yahuye nabo barenga nk'abatanu nk'umunane bambwira ko nta kibazo babona afite barapima ibipimo biza ari negative eh none se ubuzima bwawe na Nobel bwabaye ubuhe wabayeho gute kubyihanganira kuko nabyo nkuko mukanya umuyobozi arimo abivuga ntabwo byoroshye kuko hari imiryango nk'uyu mwana avukiramo ugasanga bafashe umwanzuro wo kumuvana mu bandi bakamushyira mu gikari cyangwa bakamufungira nakabaho ubuzima bubi cyane ariko we nabonye umukunda cyane kandi ni nako byagombye kugenda kuko nawe ni umuntu nkatwe kuko ntabwo ari we wabihisemo ni nkuko nanyina shobora kuvuka nkavuka ameze nka Nobel cyangwa se nawe ukavuka umeze nkawe nta muntu uhitamo uko avuka kubaho nawe muri sosiyete abantu batarasobanukirwa cyangwa batarumva ibintu ni urugamba warwanye mu buhe buryo ni iki byagushyikiye muri make ubuzima bwanjye na Nobel nyine ni ikibazo kuko urabona umwana umeze gutya ntago wamusiga ngo ujye gushakisha ubuzima nta mukozi wapfa kumurera ngo amushobore bisaba ngo ube hafi ye nuko rero nari natekereje nyine ubushobozi buke ya nari mfite mutware wanjye akazi ke n'umwarimu arigisha nari nakoze akabotike hafi yo mu rugo gatoya gahagaze nk'ibihumbi 300 byonyine nyine ko muri karitsiye kugira ngo njye mbasha kubona nuko nkora services ze menye ngo se abonye icyo kunywa ese akorewe isuku mbasha kumwitaho ariko nanone muri rwa rugamba rwo kwiteza imbere no gushakisha ukuntu umuntu yakigira nk'umudamu nyine mbona ntapfa kwicara inshinga ku kabotike udufaranga dukeya nari nabonye nuko nari mbayeho nuko rubayeho none se abana bawe batanu niwe wenyine wagize ikibazo uyu niwe wenyine wari wagize ikibazo abandi bagiye bavuka nta kibazo nta kibazo bigeze bagiye bazima bariga abandi ntibaratangira kwiga ariko nyine ubona ko ari bazima none se nkuko twabivuze ya magambo zanyuro n'ibindi bicantege ababyeyi bameze nk'aho bahura nabyo ni biki byakugezeho wabyitwaye mu gute nyine byari bikomeye umuryango wanjye baratangiye barambwira ngo nashatse mu mahano n'intahe ngo mve ku mugabo n'umutware ubwo nuko byari bimeze nyine nawe nuko bamubwiraga umugore wicaye mu rugo utagira icyo akora uzakorera urugo uri umuntu umwe bizakunda ese bizagenda bite ariko nyine abasha kugenda atekereza hamwe no gusenga ashyira mu gaciro dufata umwanzuro wo gutuza kuko twemeye kubaka urugo turi abantu babiri nyine turatuza twemera ko n'ibibazo bije tugomba kubibanamo tugasenga Imana ikadufasha ikaduha kwihangana ikagenda ituremera amashimwe duha n'umugisha nuko duhagaze n'ubwo buzima bwacu benshi hari igihe urugo ruhita rusenyuka kubera ikibazo nk'iki ngiki cyo kije mu rugo nk'uko bivuze uta amagambo bakubwira bati ruvemo aho washatse ni mu bibi nibi byagenze uko nuko niki cyatumye rudasenyuka niki cyatumye ukomeza ugashikama ukarwana iyo ntambara kugeza uwo munsi n'ugusenga no kwiyakira no kunyurwa ijambo ry'Imana riratubwira ngo tunyurwe ushobora gusenya urugo ukagenda ngo ugiye hanze ariko ugasanga hanze niho bibaye bibi cyane bityo rero usaba bigusaba kwiyakira ukwiyakira ugatuza muri kwa guca bugufi kwacu muri kwa kwiyakira kwacu niho Imana ihera idukorera imirimo n'ibitangaza ibasha kuturemera ibasha kudukomeza kuko ibibazo ntaho bitari hanze y'urugo birahari inyuma y'uburwayi nk'ubu birahari ariko byose tubishobozwa no gusenga ni ryari wageze kumva muri wowe ucitse intege kumva pe nubwo wagerageje kwihangana ariko urumva uciwe intege n'ubuzima kubera Nobel cyangwa kubera n'ubuzima mwanyuranaga n'icyo gihe Nobel nkimenya ko arwaye kwiyakira byarangoye cyane
cyane ko yari umwana w'imfura nta n'undi mwana mfite aribwo nyubaka n'urugo nari nkiri na mutoya ku myaka 22 yonyine umuntu burya batarabasha gushikama ngo abashe kwiyakira mu bibazo agishakisha hirya no hino inzira ataramenya guca bugufi ngo atuze byarangoye cyane ariko nyine ngenda niyakira imana iramfasha impa abandi bana bamoza amarira nyine ngenda niyakira n'umutware wanjye nyina mba hafa akomeza kumpumuriza arambwira ati imana izaduha nabandi bana kandi uyu nawe n'umwana wacu kandi w'umugisha hari impamvu imana yemeye kuduha umwana w'imfura nk'uyu hari iki imana iteganya ku buzima bwacu cyangwa se hari iki dushakaho nuko ngenda niyakira mbasha kubaho iyo urebye Nobeli wawe biguha iyihe message biguha ubuhe butumwa bikwereka iki ku buzima kuko hano twicenge nawe harabandi bibereye mu buzima bwiza batari gutekereza ku buzima buryo umuntu ari mu buzima bwiza ntagatekereza ku buzima ariko iyo hajemo ikibazo nibwo gutekereza iyo umubonye n'iki biguha nk'isomo cyangwa nk'inyigisho y'ubuzima Nobeli yo mubonye nkamwitegereza neza mbona urukundo rw'Imana kuko Nobeli nimba naramubyaye akavuka ameze gutya byari ngombwa ko nanjye mpfa byari ngombwa ko nanjye napfa kuba narabyaye umwana akamera atya ariko nshima Imana ko ndiho nawe akabariho kandi nkabona hari ikintu Imana igenda ikora mu buzima bwe nzi neza ko hari igihe kizagera agahuruka akagenda nk'abandi bana kandi mbona ari ishimwe ry'Imana mu bigaragara urashima kandi ufite ibibazo njyewe nkunda gushima Imana urasha gushima gute ufite ibibazo rero nicyo cyananiye benshi muri twe ni Imana gushima mu bibazo uko byaba bingana ko Imana ni itanga gukomera igakomeza umuntu kwegerana nayo kugirana ibihe nayo ibasha kuguhumuriza basha kuguhumuriza ibibazo nk'ibi ngibi umuntu abona atakihanganira Imana yo ibasha kuguha kwihangana igihe bikomeye igihe abana batabona mirevare igihe ubuzima bwanze uzi ko ushobora guhaguruka ukagira icyo ukora ariko ukabona ko hari impamvu bidakunze kugenda kuko renge y'umwana nk'uyu ni imbaraga z'Imana watanga contact yawe nimero yawe ushaka gusanga hari umuntu ushaka kugira inama yaho wavuza ese hari nibihe bitaro mwagiye muvuza wambwiye ko tuye kinyenye yego navuje kumuhima ho nari nabyariye umwana nawe byariye kumuhima yego buretse gatoya kubera iki numva kese z'abana bagize ibibazo bamaze kuvuka nyinshi zabereye kumuhima nibura babajije abaganga mu myaka 10 n'ingahe ishize cyangwa warabiretse nako ugeze ubibazo so bamaze kubonana n'abamama batanu bahuye n'ibibazo babyariye kumuhima sinzi niba ikibazo cyo kumuhima cyangwa ni ikibazo cya rusange ntabwo ari ikibazo cyo kumuhima mu bigaragara byo kuko ntako baba batagize ngo biteho umuntu ariko usanga nyine mu gufatwa n'inda k'umuntu hari igihe uba uri kure yo kwa muganga ukahagera utinze binyura mu nzira nyinshi ariko ntako abaganga baba batagize ngo bafashe umuntu ni Imana ibayemeye ko bibaho ibugire ngo twigishe ndazamuka njya se hashika ngenda nyora no mu maprive menshi yewe nagiye no ku nkuru nziza gikondo nkoresha yo kine bamwe bagorora amagufwa nuko ndavuza nyine numva ngeraho ngaho mbiharira Imana ntabwo ukomeje kuvuza nibura se ibitaro bya nyuma nta transfer ibyigeze biguha yaba iyo mu Rwanda mu bitaro bikuru cyane nka za Faisal cyangwa n'ibindi bitaro bikomeye bivura bene izi ndwara cyangwa se no hanze y'u Rwanda ntawe bigeze bakohereza ni ukuvuga ngo natanze ibizami hari CHK ndetse bageze naho bafata amaraso yanjye n'aya papa wiwe ngo barebe ko wenda dushobora kuba hari ikibazo tutabyarana ibyo byose barabikoze ariko bikaza ari negative nta kibazo babona umwana afite ubwo rero nuko bambwiye ko babona nta kibazo umwana afite nta yindi transfer bari bafite yo kumpa ngo wenda najya hehe nta kibazo babonaga cy'umugongo ngo wabaye ute cyangwa se ngo magufwa yabaye ate nta kibazo na kimwe babonaga yaba maguru nta kibazo kiri nyaba maguru nta kibazo afite yaba umugongo nta kibazo ufite mu matwi se bakagwa
amatwi nayo barasuzumye niyumva navuga ariko bambwiye ko nta kibazo babona mu matwi se bibintu ariko mba numva bidashoboka ni gute zavuga ko umuntu nta kibazo afite kandi bigaragara ko afite ikibazo mu bigaragara inyuma afite ikibazo ni gute z'ibyo bipimo bigaragaza ko nta kibazo kandi afite ikibazo bambwiraga ko nta kibazo bari kubona mu bizamo byose bafasha ibamuntana transfer bamaga wenda ngo navuriza hehe ngo byagenda gute nuko ndagenda ndiyakira nyine wibera mu nta kundi nta kindi nagomba gukora uwumva ku mutima wutegereje iki Esther negereje imana ko hari ikintu izahindura ku buzima bw'uyu mwana kandi bizaba imana izabikora kuko no kuba yagenda nkuko agenda no kuba yatamira ibyo kurya kwirisha ntago yabibashaga yaririsha ibintu byose yabasha kwirisha ushobora kuzagutungura rimwe agahaguruka imana izabikora ifite imbaraga n'ubushobozi zabo ha nimero abantu dushobora kugira amahirwe tukabonamo umuntu umwe cyangwa babiri bazakuvugisha bakugira bati bene icyo kibazo giteye uku ushobora kujyana aha kikaba cyakemuka cyangwa se runaka yigeze kujya aha baramusengera birakemuka nawe birashoboka sibyo ste nibyo nimero yanjye ni 078 ndi 89 sibyo yandi yivuge neza 078 078 9 8 7 4 4 yego yitwa Esther ikibazo cy'inyuma ngiye kumubaza murekure atahe ese nka gutyo waje mu mugi ku karere uhagera gute kubona uyu mwana ni mukuru myaka 12 ntago wamuheka nubwo mbona wazanye impetso ku myaka 12 ntiwamuheka kumuterura nabyo ntibyakorana ngo mugere ikinyinya ugera mu mugi gute utahago ni ikibazo abantu bumve ubuzima baba mama mubamo ni ikibazo nyine mu rugendo icya mbere cyo ntago kuri moto abantu babiri bemewe kujyaho kandi ntiwamugendana n'amaguru biba ari ibibazo nyine ubwo n'ugutega imodoka n'ugutukodesha imodoka ugashaka nk'umuntu ufite taxi voiture ugashakisha amafaranga nyine ukamutegera akakusana ariko sa kagare nibura kazamufasha aka kagare kazamufasha nko mu buryo bwo kumukorera isuku kubera nyine icyangombwa byose cy'ubwiherera bikorera haryamye nk'igihe umuntu ahakorera isuku nk'igihe amaze gukaraba nk'igihe umuntu amutembereza nko kujya gusenga aka kagare kazadufasha cyane ajya wenda kwa kundi umuntu arakara cyangwa akarira hari ibimubabaje cyangwa guseka hari ibimushimishije ibyo ajya biko ajya bigira hari igihe kigera akarira cyane akarira cyane ukabona afite agahinda kenshi wamwegera akagusunika ukabona ko nawe ubwe hari ibintu aba yibonyemo yiyumvishemo muri we nta kibazo cyabaye nta kibazo nta umukoshereje nta kintu yabuze ariko agafashwa n'amarira menshi akagira agahinda kenshi nta jambo narimwe arakubwira mu buzima bwawe nawe nta jambo narimwe ntarampamagara mama ntarahamagara papa nta kintu ibintu avuga nyine ni ibintu bidasobanutse bitumvikana na gake ha wabyahita byumva amaze imyaka 12 ategereje kuba yakumviza ijambo mama cyangwa papa mu gutwi kwe yararibuze bari ibintu biremereye cyane kubera yuko nyirango nicyo kiryohera ababyeyi kuba umwana we yaguhamagara mu izina cyangwa ya yagira akantu runaka akora birakubaka reka mubaze ikibazo cya nyuma tumare kure ni iki ubu buzima bwakwigishije Esther ushingiye ku byo wanyuze mushingiye ku byo wabonye ubu buzima ikintu bwanyigishije kongera umuntu akitekerezaho akabona ko umubiri ari ubusa isaha n'isaha imana yacisha bugufi umuntu igakora ku buzima icya mbere ni ukwizera imana kandi tukabona ko ariyo ishobora byose kongera kwizera kwacu tukaba hafi y'imana kandi tukabona ko ishobora guhindura ubuzima gahindura amateka y'ubuntu y'umuntu ihereye ku busa babandi birata babandi birirwa baseka imiryango irimo abana bameze nka Nobeli cyangwa n'abandi batandukanye twabonye cyangwa musanzwe mubona ahantu mutuye tujye dushyira umupira hasi ubuzima ni ubusa Esther arabivuze mu isegonda rimwe bwahinduka nawe ushobora kuba wabyara uzi yuko uzabona umwana umeze neza udafite ikibazo na gitoya akagira ikibazo utigeze ubihitamo nta mpamvu yuko dusekana cyangwa se ngo tubafate nk'atari abantu
dukwiye kububaha kandi tugasigasira ubuzima bwabo tukabashyira mu ishuri tukabashyira mu bandi nyaka ko uyu munsi ntabwo yarira kuko yabonye abantu sibyo se uyu munsi yari yishimye nabibonye reka ngushimire kandi nkwifurize gukomera sibyo cyangwa hari icyo ushaka kuvuga utavugiye ku Isimbi ikindi navuga nuko abantu bafite ubumuga nabo nabantu icya mbere ni mu mutwe umuntu ufite ubumuga ashobora gukoresha ubwonko agakora yacuruza bintu byinshi mu biro yakoramo bigahindura ubuzima bwe kandi agahindura n'ubuzima bwa sosiyete muri rusange ikifuza ku bantu ku Isimbi TV uyireba se umwe ndayikurikira cyane nkunda gukurikira kubakurikira kuri YouTube ibiganiro byanyu biranshimisha ahantu hose mugendana n'abagira neza mufasha ama interview mugenda muhereza abantu bafite ibibazo ndayakurikira ubuvugizi mukora ari ama transition mukora mu cyongereza mukanyuza haba amafoto y'abantu bafite ibibazo abarwaye bagiye kujya kwivuza hanze mukabakira ubufasha nkunda kubakurikira cyane niki wasaba aba bantu rero niko kantu kanyuma wenda nabonye utavuze nukuri imana igi baho umugisha kuko umuntu abari yo ngiyo afite ikibazo ariko adafite uburyo bwo gusohora ibimurimo nta n'umuntu afite wamwumva ariko mukagerageza ikibazo afite akakigeza ku bantu benshi ndetse kikarenga n'u Rwanda kikagera no mu bindi bihugu byo hanze bityo Imana ikagenda ikoresha benshi mu kumufasha Este wakoze cyane kandi bonne chance nyagasani aragukunda namwe murakoze kuri interview mumpaye kandi nzi ko Imana hari ikiri bukore Imana hari ikiri bukore ntaguza buri umuntu umwe uguhamagara akubwira ati rero bigenze uko sibyo nukuri hari iki Imana iri bukore n'ubera basaseka ko byagenda kwa sokoza cyane komwe